papa yaramye ngo nimuheze 200 ngo nagaramutora ugeze yaramutora sha ibaze 200 yanjye ararya pesa za warazirya mwa ngo nimuhema ura Gitifu ndenda kumukubita nkamuvuna akaguru urabona ukuntu akakaguru gahengamye gutya urabona ukuntu akakaguru gahengamye gutya niko nzagahengeka rero kubita gutya mvunamo gutya ukabona akaguru gahise kareba ndenda kumukubita ku buryo azajya ndeba ako se muvani tuvugishije ukuri I don't want beef kandi wowe umuryango wanyu kurumva uvuga ibintu byo kuvuna uziko ngiye impamvu mvuga gutyo ko nzamuvuna ngiye nkubwije ukuri nimugoroba mu rwara haje naje yagiye mu nzu ngiye nitonda yifata panyisoza wese ubu ngugu ntabwo si ibintu nyine uramujama ngo ni twazinega mubita kantu turatunura tuzi ututunura tuzi buri ntare yaje mu rugo nagize what biri kwita itibura umwuka itigenda yiruka ntare sha urangwa pe ariko tugende ejo bundi mu rugo haje inzoka n'umusereba tubyishe papa ashaka kuvuga ngo tubijugunye sha naramubwiye ngo ngiye kubijugunya agenda ngeze hanze tanye na tsori safuriya na gaze metanzania akaboga gusa urumva ako kaboga wagatamwa ako nanjye ku bintu by'akaboga ndakubiye buri imiserebanya nk'itatu miru bunguri nahekenye serebanya uri kubona se ako wowe aragize ukavuga webwe ndakuvuga ngo ariko tugende ura Gitifu ni tumugeraho arambona ndamba nkuro kubiriya tugomba kumuvuna akaguru yanya uretse ndaje mwereka singuriya uretse gato urasi Gitifu uzikariwe reka yo mubwire tugiye kumukora urabona wagira ngo arunamye tugiye kugera tumufate tumusundishe nyina amabere ya nyina kakubitwa n'ingufu tugiye kugenda noneho nahita nkora kakaguru nahita ngenda nkora kakaguru turebe nanjye tukubita gahita buri umwuka nyine ubundi twebwe tutekanike mu rugo twagiraga wifata tukigira gutya ugatongera gutya umuntu gata natwe twajya gutundurita bagiragamo gutuka bakubise umuntu turamuvuna dore ko Gitifu umva izo pfunga buzirekuze genda vuze ngo buzirekuze noneho murebe wa wundi ubyibushye ariwe muza guheraho uriya yamaye ruswa amafaranga 30 muze kumuheraho mumurekuze kandi mugire ngo sawa amara kwishyura bivuga Gitifu turambivuga tuzamutse avangagiye kugukubita umwana naze namukubwira bani bagutonshye bupfa muze gucaya naze namukubwira vayo hano wamubonye wicara hasi Gitifu ari muri kubwe icara hasi Gitifu icara hasi wa mugingo uramuzi cyane ndamuzi atuye ese bamwita kamegera hano hepfo you think say they wise uzabashuri nize urayazi kujya mu Gitifu wagarukiye magata primary wari yatoje kaminuza mu Kinyoni tell me the truth I want problems always warunja burije waruno kumane bira bintu bigenze bite mani burangiye none utwa nimwe tuzari Gitifu inkweto nk'izi bazirimo za tracking disi izo turakingi ngo ni disi za nkore izo berega piti ahubwo karani ko turatega tugiye mu ruhenge jewe se nje nyine ndajayo ndorotse nje nyine kugira ngo batanze hano tube tugiye Gifata dusanga hano sibyo izi nkweto ndaziryamo makeya ndabona azikiri na cyashize ndaziryamo make ndatugiye umva rero mani mubwire izi nkweto genda uzigurisha kumva
Gitifu ariko nadufata aratwicamwa turimo ngo bya bintu ngo ni disi. Oh my God. Abazungu bazanye ikoranabuhanga wa Ese mugabo ko naco ndi kubona uzi ko umuzungu asigaye aza agahita amenya ahantu nk'inkweto iri kandi sha witwaye atana sha akurabizi Gitifu n'ubundi ashobora kuzidufatana yenda uzigurishe utanywera bya bintu byo kunywa inzoga zawe ibyuma bya byo kunywa ibyuma buri munsi ndabiranga nayihemukira amanyinya nago nayihemukira omba ubwire genda ugurishe kanje kunyuzaho tuzi uzigurishe ndahaza mukanya meza amafaranga nyi turagabana tunganye akondaguramo karufuro nk'akijana nyimwe mbeme karufuro ndakubwiye ngo utanywa inzoga isi karufuro umuntu yayi mba nakoze mana ako nyine bankuroga uraramuka naguha modesi hari bitu byo Gitifu dusange hano nta kibazo ubwo turagabana tunganye nta kibazo sawa yenda shandaje. Oh my God. Kukunywa nk'umaremo magwi manyinya wenza kunywa paka mpfuye manyinya we nyawenza kunywa paka mpfuye Things say they wise. go manyinya wenza kunywa paka mpfuye Warasaze kumaberanye wara ibi nibi Deble umwana wawe mere kuinzoga none wowe imana inzoga wanga chin mena sayo sense baberanye koe ngano. If you love Baruma's content, please subscribe. We're here for you.